Yampaye ngo yewe we, isinzara none yakura neza uruda wagisiga ureba naku ngano mubwire mwa ngano wumve ibintu byakaze Kigali noneho irimo iravuza ubu yabaye umuntu wayura ibiko bikavaga. Ewe we, wa mugabo se. Dodo. Komera, komera. Do. Kugira ngo ibintu Imyaka 4 ibintu ntanywa ntibikaze. Ntarya. Nanjye sinuka kuko Ngiye kuba nka Yesu. Byaranze. Ngiye kuba nka Yesu, ariko se ariko ufite igitekerezo. Ikihe se? Ufite igitekerezo ngewe kandi waki cyane. Haka hari igitekerezo kiba gifite gahunda cyarya. Se ngurisha aka kamuntu, uyu muntu bagura? Uyu ntabwo wagura se, nta na 200 ariko. Reka tujyanye bakadukopa we. Uyu nzawupfana n'ubundi. None se izi nkwe, iyi nuza, iyi trapeze yanjye se bayigura? Rero nawe uracyazambara, njye ni ibirenge, reka da, byaranze. Ngeze agatekerezo. Reba hano, reba hano. Stop it. Get some help. Gahise gacika, gahise gacika. Aravoka manini. Ubwo nabyumvise. Aravoka bari tayari, ari tayari. Anavuka agiye mba ndi tayari ubundi ibihe byose. Ibitekerezo ubu ndariye rero wa mumuna, uyu munsi uruzi urwagwa kariti kwa Maritini niho ndi burugure. Maritini arakuzuza, ashangiye gusaba kora koperative y'abasabyi, nonge nsaba kandi njyewe kuko nta mbaraga nifite ngiye mwana avoka zo kumena isi y'Imana. Ni ukuvuga ngo ni ukunywa kandi nkabikura muri rubanda. None se ubu bwe uyu niko. Umuntu utabona ntimwamufasha. Niko ndabona noneho twagiye muri Bite? Ubu twagiye tugiye kujya ku muhanda, turahuriza hamwe utaza kunobora. Turagabana nyuma ariko Nyine turagabana. utaza kunobora. Sawa, ntari. Wayawe n'ayanjye turahuriza hamwe. Okay, nta kibazo. Ngo twagiye nyine nuca abana. Igihe wenda. Uyu munsi mwanamuka ngiye kuyarya, niyo mpamvu nicikishije akaboko kuvuga ngo unyuraho ya ungurira sha, ko mbona abantu batazi uyu munsi ra ndarya ibu wahaye impumyi, wahaye ikimuga kakajana, urabona uyankoberera ngrama akajana se ubundi akajya nk'iki muri Kigali? 100 warya iki? Ubu ryagura ryakuzuza aka gacuma, abo ryakuzuza 101. Gira neza muvandimwe, gira neza muvandimwe, wigire mu ijuru kuko muri gutanga amajana gusa. Mujye mutanga n'aya 500 n'1000, igihe mwana mvuka nibonere icyo kurya n'uca abana. Gira neza muvandimwe, ntabwo ubona akaboko k'imwe igikobwa ra? Ubu urabona uyu muntu atarababaye? Fasha imbabaye wowe, genda n'ubundi ntacyo wenda bakoma, uri ingegera wawe se we mwana mboka bwakwemera. Gira neza muvandimwe, gira neza wigire mu ijuru, gira neza wigire mu ijuru, gira neza wigire mu ijuru. Ariko ko mutanga amajana gusa, ngewe numye ubu ngubu ntawe uri kunshangiramo iza 500. Mwana mboka ubu ndagwizara bwakuweho bari kuguha. Gira neza muvandimwe. Ah, yewe wewe waripfiriye iki se? Iri cumi se ndarigura iki kibiriti se kiracyagura 10 ra? Wapi. Gira neza muvandimwe, nagureba iryo sha. Ndagaruka nkabikora nyine. Byanze neza. Wafashe impumyi. Ntabwo mbona, ntabwo mbona, ntabwo mbona rwose. Afashije impumyi, Imana iguha umugisha. Ufashe impumyi, ufashe impumyi itareba, agakorera ijuru. Ufashe impumyi, Imana iguha umugisha. Abo bafashe impumyi itareba. Abafashe impumyi. Munsi ntabwo bajya, ntabwo basaze iki cyicaye aha. Bafashije impumyi. Asanga rimwe muri bya bisambo. Bafashije impumyi kuko ntabona. Ngo mfashe iki? Ntabwo mbona. Areka ngo ntabwo ureba. Ntabwo mbona. Ntabwo ubona. Ntabwo mbona. Ubaye wayajyana ntabwo wareba. Ntabwo mbona. Ntabwo ureba. Ntabwo mbona, ntabwo mbona rwose. Ujye mu kanya ndaza, ahubwo saba menshi ku buryo ndaza mu kanya, uri kumva, ndaza mu kanya uhita umereza. Nawe wakamfashije. Base genda kapfuno muheto. Ararararararandangije we, arandangije. Inza mu kanya wajye. Yose yakuyemo. Biradabyirwa bihagaze ku mayira ngo bihereze, babihereze, ntabwo ubona ko nabuze n'ijana. Iya si icya porosayiteri. Turongeye turariye, abambari baraje. Ajya amabyi wajya ku mafaranga ndi gusabira. Aho zigitasa amafaranga tuzigura. Itasi iri hehe? Shyira ahangaha, shyira ahangaha, dore ko hano zo bahishije urwagwa ruryoshye. Uzi ukuntu bagita? Bagita giye bwa. Cyavuga vuba mwana, bwejo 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 bwejo. Urabona umuntu wacitse akaboko yafashe ufite amaboko abiri. Wacitse akaboko we, nta kaboko ugira, urarisha icyo ayo mafaranga? Ubu se urabona uyu mukuzo wanjye harimo ikijambo ngo usomyeho porosomuteri asiga ahohotera abantu, porosomuteri asiga ahohotera abantu, mama. Hohotera abantu, urajya nkwandike igitasi ya 5. Mpamagare kuri polisi y'igihugu. Oya, shyira. Shyira hose iki, fatira 10. Oya, uje urandenduka. Wazofashe. Uje urandenduka. Fatira 10. Iri 10. Nibyo ufite gusa. Fawe yafata 10. Mbese ntabwo ndajya, ntabwo njya. Kandi umuswa, zana. Fata 10 nyine. Zana. Ni ikibazo aho kuba Hano mujye muzi ko aho ndateka kuba iwanyu. porosomuteri b'iki gihe umunsi ndaryara. Ese mwana mbakara. Kigali irakaze, Kigali irarura, Kigali irarura, Kigali irarura. Kino kirura ntabwo wayajyana sha. Ya, noneho uyu munsi ndaraburije se ndarya. Byagenze bite? Ya, ibikuru byanyerekeye me wambaye mama. Reka reka, nose wowe yaba ari hengeye ko nayo yabonye. Wayagetse mwana, ubu ngubu inzara yanyica ahubwo. Nose Naho mwana. Wapi, ntago naguha kandi twakoze akazi kamwe. Sinjazanye Wowe umushinga. ukaba utayafite. Sinjazanye umushinga. Wasomaho rimwe gusa, rimwe ryonyine. Se rimwe, reba mu mubona wanjye, ureba nta kintu kimwe. Njyewe nagiye ndakora, wowe urakora ngo bayakwatse, bahora bayakwaka. None se nawe wewe ntabwo byakubaho? Cyangwa akazi wakazi Uyu munsi utarakamenyeye. uranahaha ahubwo. Wowe ntabwo ukamenyeye, ushobora kuba wakajemo utakamenyeye. Umunsi uze guhaha pe, dore nta kintu mfite njyewe. Numvise inzu hano ukuntu iryoshye. Ongera umansomero y'amasomero ya mubona wanjye, ni nta kintu Inzoga kirimo. yanjye iraryoshye, ni iya mbere ubwo sinzi impamvu rwose wowe ngo bakwambura indobo, mfite n'andi Wambaye yose. mafaranga. Wambaye Wabonye yo ku amafaranga we? ifaranga. Ntacyo twavugana. Ayo makwe. Ntacyo twavugana ku mafaranga. Tugende umunsi. Ntacyo twavugana. Uyu munsi urahaha.